tubaha ikaze ku Ikombe TV aho tubageza ibiganiro bitandukanye iyobokamana politiki umuco nyamurenge ndetse na showbiz cyangwa se imyidagaduro nk'uko benshi babizi. Uyu munsi tukaba dufite umutumirwa udasanzwe umwe mu barevera bagize Maranatha araza kwivuga mu burambuye. Reka tumuhe umwanya avuge mu ncamake. Karibu cyane. Murakoze kuduha ikaze ku Ikombe TV, turabashimiye ku butumire bwanyu. Muvugana nitwa Kimararungu Oze Maisha, tuye Kampala, ndi umwe mu bashumba bayoboye itorero rya Maranatha. Urakoze cyane. Mbere yuko tuja mu kiganiro nyirizina, abanza tubwire ese wakijijwe ryari uri umushumba, gukizwa kwahereye kuki cyangwa ushingiye kuki? Urakoze cyane, wenda ni ikiganiro kirekire ariko reka tubivuge mu ncamake. Nakijijwe 99. Nakijijwe 99. Ndatekereza ko nakijijwe mu gihe gitandukanyeho n'urungano rwanje twarimo, kuko abenshi bakijijwe mbere yanje. Nje nari ntarabyumva, ubundi nabaga mu itorero, nari umuririmbyi, ariko ibintu by'Imana nyine nari ntarabyinjiramo cyane. Kumva rero nta mpamvu yo kuja gusenga cyane, twe gusenga mbere twabikoze tukiri abana, ariko maze kuba mukuru sinabishiramo umwete. Kumva naterana, naririmba korari, nakora n'indi mirimo mu itorero, ariko nyine gukizwa tarabiha agaciro cyane. Kugeza aho batangiye kungenderera abandi benshi bamaze gukizwa twanganaga, bambwira ko ngomba gukizwa maze kuba umugabo mukuru, nari maze gushaka tarabatizwa. Abandi bana bose tungana cyangwa se urubyiruko barabatijwe, kababwira ko ntarabyumva, sindumva kubatizwa, ntabwo ndahabyumva. Kanere ku buryo ndi umugabo, ejo bundi uzaba ubyaye, turabatizwa ntuze umwameza. Ni ubuhamya burebure. Hanyuma rero nza gufata umwanzuro wo gukizwa, ariko nahoraga mbitekereza igihe cyose babimbwiragaho. Kumva hari igihe nzafata umwanzuro ngakizwa, kandi ibyo ndimo kabireka. Icyo gihe rero kigeze, numva ko ari ngombwa. Ndibuka hari ameza, igaburo ryera, ruguru hahuraga amaparuwase menshi. Niyo munsi nafashe umwanzuro, ndavuga ngo ngiye kubatizwa, kandi nimara kubatizwa ntaca nzongera gukora. Nzaba umukristo, ninjire mu gusenga, nsome ijambo ry'Imana, mbe mu bintu numva nshaka gukora. Uwo niwo munsi rero nafashe umwanzuro, ndabatizwa mu mazi menshi, nawo munsi nakijijwe. Yego, urakoze cyane kudusangiza. Ndumva ari ubuhamya burebure, wenda tuzabugaragaza ikindi gihe. Hanyuma reka twije ku kiganiro nyirizina cy'umuvandimwe Kabuye watabarutse mu minsi ishize. Mwari inshuti, mwakoranye umurimo, mwagendanye atandukanye. Mutubwire wenda ku burambuye cyane cyane, kugira ngo benshi batari bamuzi, ibyo wari uzi wenda abandi batazi babimenye kandi babibyigireho, babitware nk'isomo. Murakoze cyane. Kabuye Rutonesha Julius, bahimbye Gayo kubera umurimo w'Imana. Ni inshuti muri Kristo Yesu. Twarakoranye umurimo w'Imana, twakoranye amavugabutumwa menshi cyangwa se misitari mu bihugu bitandukanye na hano mu gihugu. Twabanye mu itorero, muyoboye ari umukristo wanje. Twabanye mu cyumba cy'amasengesho dusengana, twaganiraga mu bihe byinshi bitandukanye kandi ku murimo w'Imana. Ewe no mu mubiri yari umuvandimwe, ariko sibyo dusa bari bahaye agaciro mu bushuti bwacu. Yego ntitwabisize inyuma, ariko icyari imbere cyane ni umurimo w'Imana twari duhuriyeho. Bike ntekereza navuga kuri Kabuye, yari umuntu uteye uko nyine, kuko umuntu atera uko, umuntu wese afite uko ateye, ariko yari afite uburyo bw'umwihariko mu miterere yo gukizwa. Icyambere, Kabuye ntabwo yagiraga ivangura ry'idini. Nta limite yagiraga zivuga ngo
sengera muri iri torero ntabwo nshobora kurigeramo oya itorero ryose yari ryumvaga nk'iryo ndavuga nka Kampala dutuye kuko tubana n'amatorero menshi atandukanye muri ayo matorero nanone buri torero yumvaga yarisura yarigenderera yarikoramo igikorwa yaribibamo imbuto mu mpano ye mu muhamagaro itorero yageragamo yaryisangamo nka nyiraryo yarikoraga nka nyiraryo yarikoragamo nka nyiraryo yagishikiragamo nka nyiraryo icyo ni kimwe kigira kabiri yari inshuti ya bose yari inshuti y'urubyiruko yari inshuti y'abagabo bakuru yari inshuti y'abagore bakuru ntabwo ndavuga abakecuru yari inshuti y'abashumba mu nzego zose iyo yahuraga n'abana bato yaganiraga nk'umwana muto iyo yahuraga n'umushumba yaganiraga nk'umushumba iyo yahuraga n'umukecuru cyangwa umusaza yabikoraga nko muri cya kigero cy'urya bahuye kuko yagiraga impano y'ubusabane kandi ibyo biganiro ntibyari bisanzwe gusa cyane cyane nabyo yakundaga kuvuga imbaraga ze nyinshi yari yarazishoboye mu rubyiruko yahoraga avuga ko akunda urubyiruko aruba hafi kugira ngo aruhugure arutoze gukorera Imana no kumva Imana arutoze kuba mu murimo w'Imana abaririmbyi abayumbe mu matsinda atandukanye icyo ni icya kabiri Rutonesha Kabuye yari yihariyeho ku bandi icya gatatu ari naco natekereje cyane urupfu rwa Kabuye rumaze kuba Kabuye yangaga icyaha ariko agakunda nyiracu Kabuye yangaga ubusambanyi ariko agakunda abasambanyi yangaga uburozi ariko agakunda abarozi yangaga ubujura ariko agakunda abajura nta muntu n'umwe yigeze anena kubera ko ari umunyengeso runaka umuntu wese yaramwegeraga bakaganira kandi afite intego yo kumubwiriza akenshi twaganiraga yarambwira ngo gituma nkunda urubyiruko neza nkenera ngo ngwegere hanyuma nkomeze nduhamagarire kuja mu ikanisa umunsi wo guhura n'Imana wiwe tituzi hari umunsi runaka azahura n'Imana ariko twamushishikarije kwegera mu rubyiruko kwisanga mu itorero ko ari heza umuntu wese yakwinjira iyo niyo yari intego ye cyane ndibuka umwaka wa 2013 kugeza na 16 ngira ngo hano Kampala nibwo habaye abanyeshuri benshi batigeze kubaho bo mu bwoko bwacu n'abandi moko icyo gihe yegereye urubyiruko kuri za kaminuza zose bigaga agerageza kurushishikariza kuba mu maministeri n'amakorari no mu matorero kugira ngo akomeze abegereze Imana icyo ni ikindi kintu cyamurangaga kandi cyane mu myaka igera kuri 4 ishize amaze kubarizwa muri indi torero riri kure yaho turi yarampamagaraga ndibuka inshuro yampamagaye zigera kuri 2 tugahurira mu mujyi akambaza ngo ese itorero rimeze gute riragenda neza iyo yarasanzwemo ari ryo nje mbarizwamo rimeze gute urubyiruko rumeze gute korari hagaze ite abayumbe bameze bate uri kumwe n'abandi ubu inkingi zishize umurimo w'Imana mu itorero ni bande hari ikibazo gihari mu by'ukuri tugahura anganiriza kuri ico kintu cyonyine kandi atakiribarizwamo ariko kumva afite umwete ibyuma by'itorero birahagije cyangwa tuzagure ibindi igikehanye ni ikihe tuzafatikanye twese dushira imbaraga hamwe kuko dusanzwe dukora tubashe kugira icyo dutejeje imbere umurimo w'Imana yampamagaye inshuro ya mbere kuri ico kiganiro arongera mpamagara inshuro ya kabiri kuri ico kiganiro ikindi cya kane Kabuye yagiraga yari yarasobanukiwe no gutanga gukoresha ubutunzi atizigama yatangaga
ibyo mvuga abantu benshi barabizi mu bihugu bitandukanye aho yagiye avuga ubutumwa abo basenganye aho yabaye yatangaga amafaranga nk'udatekereza ko afite ikindi kibazo azakemura inyuma yaho gutanga tike yiwe muri mu ivugabutumwa cyangwa mwagiye mu giterane byari bimworoheye cyane adatekereza ko ejo azosubirayo kandi bugaca akabona izindi akanasubirayo yari yarasobanukiwe gutanga akanabyigisha cyane hari ijambo yahoraga avuga riri muri Bibiliya akavuga ngo amaturo ituro ry'umuntu ngo riza rimucira inzira rikamugeza imbere y'abakomeye niryo jambo ryabaga mu kanwa ke avuga ngo niba ufashije uwundi ejo nawe uzafashwa niba ugize neza ejo uzagirirwa neza ibyo ni bimwe muri byinshi cyane tuvuga ngo turangize byarangaga Kabuye utonesha yego urakoze cyane uvuze ibintu byinshi kandi bikomeye kandi benshi twizere ko babitegera kandi bakabyigiraho bakanabikurikiza hanyuma ni ibihe bihe byiza mwagiranye na Kabuye cyangwa se navuga ibyo wamwigiyeho muri icyo gihe cyane cyane mu bitaramo ndetse n'ingendo zinshi mwagendanye muri byinshi ibihe byiza byinshi twagiranye cyangwa ibyo nshobora kubona aramwigiyeho ndibuka urugendo rumwe rw'ivugabutumwa twakoranye tuva hano muri Maranatha Kampala duca mu Rwanda tugera mu matorero atandukanye nawe na Bizimana Paul w'i Nairobi ubu ni hasigaye aba twese twabarizwaga muri iryo torero turambuka tugera i Burundi tuva i Burundi tugera i Buvira tugera Kamanyura na Mutarure tugera i Bukavu Kamembe Gitarama Kigali niho twashoreje tugaruka urwo rugenzi rwatwaye igihe cy'amezi aje kugera kuri 2 ukwezi n'ibindi muri ico gihe cyose namwigiye ibintu byinshi kimwe muri byinshi no kwizera yagiraga ndibuka twageze ahantu ku Mutarure umugore umutuzanira icifuzo ngo tumusengere umubyeyi turasenga turangije gusenga aravuga ngo ndabasaba mwaho muzaza muja hose ngo iki cyifuzo canje ngo muzacikorere ngo muza mukomeza mukigendane ngo munsengere uryo bakizanye tumaze kumusengera kandi tuvuze ko Imana ikoze yumvishe gusenga kwacu isubisha Kabuye ntiyatindaga ku kintu yumva agomba kuvugaho aravuga ngo mukecuru twasenze twizeye dushoyemo imbaraga zacu zo mu mubiri no mu mwuka none wongeye kandi kutwikoreza ikibazo cyawe kandi Imana yagikemuye aravuga ngo niba wifuza ko tucikorera ngo duheze amafaranga tukishurire bagishire mu modokari tujane naco tuzogerane na Kibuganda ariko nta mbaraga dufite zo kucikorera kuko twasenze Imana yashubije yagiraga kwizera ikigira kabiri yagiraga kumasha mu murimo w'Imana iyo mwavugaga ngo tugende nubwo byabaga bigoye mu buryo bumeze gute yarahagurukaga atarebye ku myenda uburyo imeze neza cyangwa nabi atarebye ku bushobozi atitaye ku bibazo biri inyuma yarahagurukaga agafata inzira akagenda icya gatatu namwigiyeho mu bihe byose twagiye tubanamo byo gusenga byo kuba mu cyumba cy'amasengesho yagiraga umwete wo gusenga Kabuye yavaga aha akaja gusenga mu Rwanda ariko kumujanye atagiye kubwiriza mu itorero runaka akamara ukwezi ari mu masararo n'amatayo y'u Rwanda yasenga akava hakaja ruguru muri Kongo irurenge kubahazi akaja gusenga nta yindi ntego nta muntu agiye gusura nta torero agiye kuvuga ubutumwa akongera agaruka yagiraga umwete wo gusenga amasaha yose igihe cyose akabihagurukira akabyishurira tike akabitangira umwanya we agafata urugendo rurerure ndibuka mu bihe bya nyuma yadusezeye ko agiye gusenga mu gihugu cya Kenya aragenda amafoto abantu benshi bagiye bayabona yaciye ku mbuga yambaye ibi bishora by'ibimasayi abyifubitse yari yaragiye mu Rwanda ahantu basengera muri Kenya avuye hano Kampala aravuga ngo ndumva mfite ubukene bw'amasengesho ngiye gusenga mbanze nkureho ibindi bintu byose
yagiraga umwete wo gusenga cyane cyane rwose. Ibyo ni bimwe numva namwigiyeho mu gihe cyose twamaranye nawe. Yego urakoze cyane kudusangiza ayo mateka. Hanyuma ni irihe jambo rya nyuma turangiza ubwira umuryango wa bugufi ndetse n'abakristo bagenzi biwe cyane cyane abayombe? Murakoze. Icyitwa mpore nicyo dukunda gukoresha nk'abantu kuko niyo mvugo dushoboye. Turaba kamere muntu dukoresha ibingana n'ubushobozi bwacu. Ariko icyo nabwira umuryango wa Kabuye ni ukugira ibyiringiro kuko Kabuye we yamaze gukurwa muri iyi si ariko yagiye mu bwami bw'Imana. Aho yagiye niho heza tuzamusanga. Umuryango w'abayumbe muri rusange ku isi kuko yari umuntu w'abantu umuryango w'abayumbe ku isi hose twatakaje intwari ikomeye ariko kandi n'imbuto yari yeze yasaruwe mu gihe cyayo. Gusa bose nkaba nsoza mbabwira ngo mureke twigane ibyiza Kabuye yakoze, ibyiza twamubonanye, imirimo myiza yakoze, tubashe kubyigana tunakora ibindi byiza byinshi kugira ngo tuzabashe kubana na Kabuye mu bwami bw'Imana ubuziraherezo. Urakoze cyane, tunagushimira ku mwanya duhaye. Tunabitsa abantu badukurikiye ku Ikombe TV kora subscribe ndetse bakande na notification button cyangwa se iryo kengeri iruhande rwa subscribe kugira ngo ntibagacikwe n'ibiganiro byacu. Nawe utaha, ciao ciao.